Umva amakuru mashya kandi agezweho, anasekeje cyane, upfe guseka neza utaza kugwa mu isafuriya niba utetse. Nigeze neretana n'umukobwa, umukobwa arambwira ngo mfite umunwa munini, ngo ndamusoma cyane, ngo umunwa we ugaheramo. Mpita aseka cyane, ndamubwira ngo reka nkubwize ukuri, amahirwe ufite ni uko wakundanye n'umutipe ufite umunwa munini. Noneho ndamubwira ngo hari umutipe uteta nawe ugasanga afite akanwa gato karasongoye, ku buryo ujya gusoma wajya gukubitaho umunwa ukumva kari kunuka, kubera nyine kabura ukuntu ashyiramo nani Colgate ngo aborose. Ndamubwira naho ariko mbega umuhungu mubi we. Musore, si ubwo unejejwe no gukinya gutya umeze? None niko ndanezerewe nyine. Ubu se ugiye gutereta koko hari uwakwemera? Aho se hari undi mukobwa, hari undi muhungu mwiza uba ku isi usibye? Reka nawe. Bigenze bite? Bigenze gute? Ubaye mubi. Ubaye mubi? Ese njye nawe mwiza nini? Kandi ari njye witaga umubi. Ni wowe witaga umubi? Umubi hajya ni ukuvuga ngo iki? Umubi ni iki? Umubi? Umubi ni umuntu mubi. Umuntu mubi se abaho? Ufite agasura kabi nk'ako kawe. Iyo wakoreka ukuntu abakobwa bankunda nyine. Uzi ukuntu abakobwa bankunda? Uyu ni umwaka ahubwo. Mwereke sheri wanjye. Sheri wanjye mukwereke? Reba muri kamera nyine umunyereke. Wakwereka iyo ndi kumusoma arambwira ngo sheri ngo ufite iminwa myiza, ngo ufite amaso meza, nanjye nkahita nyatereka kamera nk'ay'inyana koko. Uze wenda iyo kumusoma hasi uri mu mutwe wose ukawumirira, ukawumirira. Ntabwo namuruma pe, sheri wanjye ndamukunda. Iki? Uvuga ngo sheri wanjye ndamukunda. Mwana, ukenera ubwoba. Baseriye ngaho. Mbaye seriye. Mbaye seriye. Ngaho mbwira rero. Nende kukubwira. Sheri wanjye ntabwo namuruma kuko ndameze nk'ingurube. Nawe ntukanga. Mwese meze nk'ingurube se ninjye wiremye. Reba nawe. None se uko nguko wasanga ariko naguca Imana isa. None se ko Imana yavuze ngo yaturemye mu ishusho yayo, ahubwo wowe umeze nk'igitega wagira utaramenye n'Imana. Tanuka n'ukuntu uko numeze. Tanuka mpano. Nugira umutwe nk'uwanjye, ukagira amaso nk'ayanjye, ukagira umunwa nk'uwanjye. Muhirimbiri. Ahubwo reka nkubwize ukuri. Ubwiza ndukuri. Love you. Love you. Sifite amagambo yabivuga uko mbitekereza, dore inzozi zanjye za kumanywa, ese nzite paradizo, singitandukanye umunsi nijoro, kuko nibanira n'akazuba, imisi yanjye ihora ari sande.